Yanguriye gitifu, niwe yanguriye iyo myenda ku wa mbere nzajya ku ishuri. Turabaje nusuka inzara yanjye. Mjango boss. Mama yarapfuye. Bambe. Oya, ntayo. Niba zamwirukana nzajya mu irerero. Reka tubasuhuze kandi tubifurize ikaze mwebwe mudukurikira muri mu nce zigiye zitandukanye, cyane cyane mwebwe mufite umutima wo gufasha. Turi mu karere ka Kirehe, aha ni mu murenge wa Nyamugari, hari umwana muto cyane ukeneye amaboko y'abantu. Niwumva ikiganiro cye nawe urumva icyo wamufasha. Reka twumve uko yatubwiye. Ya, witwa nde? Mose Mugisha. Nuvuga gakeya se ubu ngubu barakumva. Mose we, ngaho wongera ijwi. Witwa nde? Mose Mugisha. Witwa Mose Mugisha. Mugisha Mose, ufite imyaka ingahe? 7. Imyaka 7. Bashobora kuba uri igisore. Uriga se Mose? Uriga? Yanguriye gitifu, niwe yanguriye iyo myenda ku wa mbere nzajya ku ishuri. Gitifu yakuguriye imyenda ngo kuwa mbere uzajye ku ishuri. Ku wa mbere nzajya. Wiga mu wa kangahe? Mu wa mbere. Wiga mu wa mbere. None se Mose we, ufite ababyeyi? Ababyeyi se bagiye baragutaye, barigendeye nibyo cyangwa barapfuye? Barapfuye cyangwa baragutaye? Nibyo bose, mama na papa? Papa we yagiye Kigali. Bagiye i Kigali. Mama se? Mama yarapfuye. Bambe. Oya, ntayo. Ubu se uba hehe? Iba ku mukecuru ya none. Mama we yaragutaye uri mutoya se cyangwa Ndi agahinja. Reka da, kiri agahinja gato cyane cyane cyane. Umugejeje imyaka 7, uwo mukecuru ari we mu kibanda. None se Mose, ubuzima bwawe bumeze gute? Ubayeho ute muri rusange? Bayeho neza. Urarya ugahaga? Iyo ushonje tukabona amafaranga tujya ku bakire bakanihera ibiryo. Iyo ushonje ukajya ku bakire bakaguha ibiryo. Ubwo kugira ngo ubone icyo urya ni uko ujya ku bakire bakaguha ibiryo, nibyo? Ubwo se kwambara byo biba bigenda bite? Kwambara se kabayingurira. Bande se? Abakire bose. Bagira neza akayikugurira. None se Mose, ubu ngubu ubonye nk'umuntu w'umukire ufite amafaranga menshi, wamusaba iki? Bamusaba igiti. Bamusaba igiti. Wamusaba igiceri? Wamusaba igiceri kimwe cyangahe? Cy'ijana cyangwa icy'ijana. Ukagikoresha iki? Kakigura irindazi. Wahita ujya kukiguramo irindazi. Ubonye igiceri cy'ijana, umukire ari guhaye igiceri cy'ijana, wahita ujya kugura irindazi. None se ubu ngubu kwiga bizagenda gute Mose we? Wiga ku kihe kigo? Yiga kiriya cya hariya ku ya cyenda. Ku ya cyenda. Kurya? Ku ya cyenda. Ku ya cyenda ni ahagana he? Hariya hepfo. None se ubu ngubu ko utagiyeyo? Uyu munsi kandi ko se bayinguriye. Nibwo bakuguriye imyenda kugira ngo uzajyeyo. None se ko atari inifomu? Niko. Reba inifomu, dore ngiyi. Urayibonye inifomu? None se wowe ko iyi ngiyi atari inifomu, uzajya wiga nuko ari inifomu bikunda? Niba zamwirukana nzajya mu irerero. Niba zamwirukana nzajya mu irerero. Uzajya mu irerero. None se ubu ngubu ninde muhanzi uzi? wanjye Kazungu wa Rusumo, Kasemu ndi umushoferi wa Yerikani n'uwa Karakindagira. Umuhanzi se? Abahanzi. Na Ntuzi na Dede yaba muri Yera. Ni izihe ndirimbo zindi uzi z'abahanzi? Abantu b'abantu. Indirimbo ukunda. Babalao. Urayizi se Babalao? Ngaho turirimbire twumve. Utagira isoni. Turirimbire twumve. None se perezida w'u Rwanda uramuzi? Perezida w'u Rwanda. Ntabwo umuzi. Nta n'ubwo wumva bavuga Kagame Paul. Bamuzi Kagame. Uramuzi? Akora iki se? Kagame. Akora iki? Nose muhuye na perezida w'u Rwanda wamusaba iki? Uhuye na perezida w'u Rwanda wamusaba iki? Nta kintu wamusaba. Wamureba gusa ukamwihorera. Ni iki wamubwira se? Amubwira ngo iki? Ngo bose wampaye ijana se ko inzara yanyishe. Muzahura, sibyo? Sawa.